gentlemen, cyari Peace Boy kutoka kuri Peace TVA. Turakanda subscribe na uri maso kandi subscribe nyamwe. Narababwiye ngo gahunda biteze nyene tugende gukora ibintu byinshi cyane, tuzamuke tugere ku bintu byinshi. Uyu munsi nabazaniye akarukoze, nabazaniye amafaranga neza. Ucyumva iyi power cyangwa se ucyumva iyi title ugiye kuvuga ati reka nikomereze ibisi bindeba, please ndakwinginze fata umwanya wawe wumve. Bumvishe ko Peace Boy noneho avuze ku mafaranga agiye no gusara. Listen please my friend, umva neza ase wowe amafaranga bigo bagwana cyaricyo kazi ni cyako tangana kwa sababu yarije push gusa ya push bit shot au mafaranga nyira kugira amafaranga yagari cyo ari ahubwo amafaranga nicyo akora hanga amaje nyereka ya mukomete byinshi ndatuba cyose aya mafaranga kuvuga nicyo akora. Amafaranga agura urukweto rw'akaguru rwiza nziza yana niba kuzana ikote umuntu umeze neza akabaye kuba afite amafaranga, wariye wambaye neza waryamye ahantu heza uba ahantu heza, ibyo birahagije. ntabwo ari ngombwa amafaranga turi kwiruka ariko abantu benshi ntabwo bamenye ko agaciro k'amafaranga icyo kavuze, ahubwo bakaba kubikora bafite ibintu bagamije bakagira ngo akajya ko akaba boneze kuri bo uburyo babasha kwikontorora ahubwo akaba ariyo amafaranga nakagukoresha ahubwo ibyo yakoresha. niba umaze kubona amafaranga ahagije wakora bingana iki uvuga isi yose wafata amafaranga ukoresha ibishaka byose kuri Peace TVA kuri share
ubundi ibintu bikomeje kugenda neza. Ndabakunda this boy. Iki gice cy'amafaranga ntabwo tukirangije neza, ahubwo tuzagira tukigarukemo. Nzabategurira episode ya kabiri ku gice cy'amafaranga. Ariko se utahanye iki cyangwa se wumvishe n'iki? Menya nanjye ubwira iki ngiki aba ari cyo umenya, kuko nanjye icyo namenye nkagifata kandi umuntu. Amafaranga ntabwo ari cyo ari cyo, ahubwo amafaranga nicyo akora. Uyu ni umutungo mbahaye, umuntu wese agenda awufata mu mutwe. Ikindi gihe dusaba igice cya kabiri, noneho tubabwira n'ukuntu washaka ibintu wakora ibyo bintu bizitanije bituma amafaranga. Ati this boy nk'ibisanzwe kuri Peace TVA aho duturuka, subscribe nyamuneka uduteze imbere kandi udufashe